Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Badusome Timoteyo wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 13, niwo dusengeramo. Aravuga ngo: "Ujye ukomeza icyitegererezo cy'amagambo mazima wanyumvanye, ugikomeresha kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu." Ujye ukomeza icyitegererezo cy'amagambo mazima wanyumvanye, ugikomeresha kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Amen. Reka twisengere, tugire amagambo mazima mu kanwa kacu. Nubwira umuntu, umubwire mu bugwaneza. Nuganira n'umuntu, umubwize ukuri, we kumubeshya. Ibinyoma bibe kure y'ubuzima bwacu, twe kurimanganya, twe kuba indyarya. Reka tubyisengere kuri uyu munsi, kandi kwizera kwacu kurusheho kuba kwinshi n'urukundo, uru rukundo rwa Yesu, ngo muri urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Iki gitondo reka twisengere, Imana itwuzuzemo urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Uru rukundo ni rwa rukundo rutubashisha gukora nyine nk'abakunda, ntacyo uba utegereje, ahubwo ukora urukundo rwa Kristo. Rurihangana, rugira amahoro, rubabarira byose, ruca bugufi, rwemera kugirwa inama. Mbese rwa rukundo rwa Yesu rwitangira abandi nk'uko Yesu yatwitangiye, rukunda umuntu ntacyo rumutegerejemo. Hareruya! Uru rukundo nirutwuzura, ubuzima bwacu buraba buzima, aho turi baraba bazima, ko turabaha rwa rukundo rwa Yesu. Hareruya! Imana ishimwe, Imana isingizwe. Kandi uru rukundo Yesu yadukunze, reka turusengeshe, nyuma y'uko rutwuzuye rudutwikire mu izina rya Yesu Kirisito. Aho tugenda hose tugendere mu rukundo rwa Yesu, dukorere mu rukundo rwa Yesu, rutuzenguruke, ibindi byari bituzengurutse biveho mu izina rya Yesu Kirisito. Mwami mwiza Yesu, ndagukunda, uri umwami w'amahoro. Urakoze ku mpano y'ubuzima, urakoze kongera kuvuga, urakoze kongera guhagarara mu isi y'ababaho. Urakoze Mwami, ubuntu duhaye tukabaho. Urakoze Papa. Iyo uvuze ngo umuntu abeho ngo abaho, iyo uvuze ngo birangire birarangira. Niwe ufite urufunguzo, wera wera, haleluya, kandi w'ukuri. Ndagushimira, himbazwa kubwo kubaho, himbazwa Yesu, ni wowe utanga imibereho, himbazwa Gitare, haleluya. Twakiriye ubuntu bw'uyu munsi uduhaye, uyu munsi wowe uduhaye ngo tuwunezererwemo. Turagushimiye Mwami. Turasenze Papa, amaraso Yesu atwoze, atwuhagire, icyandiko cyose cyaturegaga gihanagurwe mu izina rya Yesu mu buzima bwacu, mu mwuka wacu, amazina yacu yozwe mu maraso yawe Yesu. Uyu munsi imbabazi zawe zitugaragareho, zitugende, zitwomeho muri byose Mwami. Haleluya! Tubabarirwe nonaha, tubabarirwe, twozwe ubugingo bwacu. Nubwo twari dusinziriye, tuvuze ngo turi abanyabyaha, twatwise Imana inyabinyoma. Dukureho buri rubanza, dukureho buri kintu cyose mu izina rya Yesu. Mwami, twisengeye kugira amagambo mazima, iminwa yacu turayogesha mu maraso ya Yesu. Amaraso Yesu nagire nanyuremo, natubature kuvuga amagambo adakwiye, natubature mu binyoma, natubature maraso ya Yesu, natubature kuvuga amagambo n'imijinya n'uburakari mu izina rya Yesu. Kamere Yesu ipfe mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, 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 uduhindure, duhindure, indimi zacu zihinduke, imitekerereze yacu ihinduke, imivugire yacu ihinduke, ibe mizima, ibe mizima nk'abana bawe Yesu, abakumenye bakakwizera, nk'aba Yesu, nk'abafite imbuto z'umwuka wera muri twe, tuzikoreshe zere muri twe Mwami. Haleluya! Yesu Kirisito, duhe gukomera mu kwizera. Mwami mwiza, dukomeze urugendo, kandi ndasenze. Ngo twuzuze urukundo. Urukundo rwawe Yesu rutwuzure. Ni urukundo rwiza, ni urukundo wadukunze ntacyo uduca, natwe dukunda abandi ntacyo tubaciye. Ni urukundo wadukunze urihangana, natwe tugire kwihangana mu rukundo. Ni urukundo wadukunze, haleluya, ntawe urebyeho, haleluya, natwe dukunda abandi ntawe turebyeho. Mu maraso yawe Yesu biracyashoboka. Uru rukundo rutuzenguruke, uru rukundo rutubemo, uru rukundo rutwuzure mu izina rya Yesu. Uru rukundo rutuvugire, uru rukundo Mwami turuhereze abandi, haleluya, turubagaragarize. Uru rukundo turujyane mu miryango, turujyane aho twirirwa, turujyane mu kazi kacu, turujyane mu ngo zacu, turujyane mu bana bacu. Mana, uru rukundo mu nshuti zacu, uru rukundo rutwuzure. Urukundo rwawe Yesu ni icyifuzo dufite uyu munsi. Nirutwuzure, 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 niriduhindure, caractère zacu zihinduke, imyumvire yacu ihinduke, imikorere yacu ihinduke, ubuzima bwacu buhindure. Haleluya, turagushimiye, ndagushimiye Papa, icyubahiro kibe cyawe. Kirisito wazutse, uru rukundo rube mu maboko yacu, dukorere mu rukundo. Uru rukundo rube mu maguru yacu, tugendere mu rukundo rwawe. Uru rukundo aho duciye tubagaragariza urukundo, dukora iby'urukundo. Mwami, uru rukundo rugaragare mu kanwa kacu, ku rurimi rwacu, ibyo tuvuga, ibyo twatura, tubikorere mu rukundo, tubivugire mu rukundo. Ndasenze Mwami, urukundo rugaragare Mwami mu matwi yacu, twumvire mu rukundo. Urukundo rugaragare mu mirebere yacu, turebere mu rukundo. Urukundo rwawe Yesu rutubature, rutubashishe, haleluya, turukoreshe mu buzima bwacu, haleluya, mu rugendo rw'agakiza turukoreshe, mu rugendo rw'ubuzima turukoreshe, turukoreremo, turuhagararemo, kandi Mwami tugende turumenyesha abandi. Kirisito wagize neza kudukunda, natwe uru rukundo rutwuzure. Uru rukundo Mwami wadukunze ruzana itandukaniro, haleluya, haleluya, icyubahiro kibe cyawe. Turagushimiye Mana, ko ari wowe utubashisha kuvuga amagambo mazima akwiriye, amagambo y'ubwenge, kuvuga amagambo mazima akwiriye, amagambo y'umumaro, ko ari wowe utubashisha Mwami Yesu. Iminwa yacu irindwe mu izina rya Yesu. Kandi ndasenze Papa, uku kwizera kurushaho gukomera mu rukundo rwawe Kirisito, uku kwizera kurushaho gukomera mu buzima bwacu, haleluya. Singizwa Mwami, shimwa Mwami, icyubahiro n'ikuzo bibe ibyawe, icyubahiro n'ikuzo bibe ibyawe Mwami. Haleluya, haleluya, amen, amen. Imana ishimwe. Umunsi mwiza, shalom. Urukundo rwa Yesu rutwuzure kandi tugende turugaragariza abandi.